dukwiye gushimira mu buryo bushoboka mwongeye buri wese n'amashyini impundu dushimire nyakubahwa chairman n'umuryango. Banyakubahwa ntore z'umuryango, nyakubahwa chairman n'umuryango wa FPR Inkotanyi arashimira abanyamuryango ba FPR Inkotanyi mu murenge wa Kinigi. Arabashimira uburyo mumaze kwiteza imbere, ibyo mumaze kugeraho, iterambere ry'imibereho yanyu, uburyo mubayeho neza, uburyo mukora ibishoboka byose mugashyigikira ibikorwa by'umuryango. Umukuru w'igihugu nyakubahwa chairman n'umuryango arabashimira kandi mukomereza aho ngaho. Umukuru w'igihugu arabashimira muri uyu murenge ibikorwa byakozwe n'abanyamuryango. Abaturage hano nkuko twabonye ubuhamya binyuze mu muryango, abaturage barubakiwe ariko n'abandi baturage bafashijwe mu buryo butandukanye kandi bikozwe n'intore z'umuryango mu murenge wa Kinigi. Ibyo nabyo nyakubahwa chairman n'umuryango arabashimira. Banyakubahwa ntore z'umuryango, ibyakozwe ni byinshi uyu murenge wa Kinigi byo kwishimira, ariko ntabwo tugomba kwirara, ahubwo ni ugukomeza kongera imbaraga, cyane cyane tubyaza amahirwe iterambere nyakubahwa chairman n'umuryango amaze kutugezaho uyu murenge wa Kinigi. Iryo terambere ibikorwa remezo birimo tukabyifashisha mu kubyaza umusaruro, tukabirinda tubigira ibyacu, tubirinda ko byakononekara, ariko tubyifashisha kugira ngo byiyongere mu bwiza no mu bwinshi. Banyakubahwa ntore z'umuryango, hari icyo dukwiriye gushyiramo imbaraga nk'intore z'umuryango mu murenge wa Kinigi, kugira ngo tukomeze gusigasira ibyakozwe, ariko nyine tunashyigikira na nyakubahwa chairman w'umuryango mu bikorwa turimo gukorerwa ahangaha. Ntore z'umuryango, mu miyoborere myiza dukesha nyakubahwa chairman w'umuryango, harimo umuturage ku isonga, ariko mu mahitamo nk'umuryango twahisemo kubumwe. Ngera ngo mbasabe muri murenge wa Kinigi dukomeze gushyira imbaraga mu bukangurambaga bushyigikira ubumwe bw'abanyarwanda, ariko ubumwe buhere mu muryango. Dufatanye gukumira akigaragara amakimbirane, ko hari ingo zimwe na zimwe zikigaragaramo amakimbirane. Aho ngaho rero ntore z'umuryango dufatanye hamwe kugira ngo dukumire burundu, duce burundu amakimbirane aho kigaragara mu uyu murenge wacu. Ntore z'umuryango, ikindi tugomba gushyiramo imbaraga ni uko ibikorwa by'umuryango ku rwego rw'umudugudu bigomba kugira imbaraga, umuryango ugakora, komite zatowe ku rwego rw'umudugudu zigakora. Ko hari igihe usanga umuryango ku karere gukora neza, ku murenge harimo imbaraga, ariko uko tugenda tumanuka ugasanga harimo intege nkeya. Nsabe rero banyakubahwa chairman b'umuryango ku rwego rw'umudugudu, mushyire imbaraga mu mikorere y'umuryango ku mudugudu, mukangurira abanyamuryango kwitabira gahunda z'umuryango ku mudugudu, inama ku mudugudu zikorwe nk'uko bikwiriye. Ni ukongeramo imbaraga mwarimo gukora, ariko ni ukongeramo imbaraga cyane cyane ku rwego rw'umudugudu. Kandi mbasaba ntore z'umuryango buri wese ahari kuba umusemburo w'impinduka nziza, umuntu akagiragaza kuba bandebereho. Ni ukuvuga ngo indangagaciro z'umuryango, ideoloji y'umuryango, buri wese igomba kumuranga. Utiri wambura n'ibirango uzakubona mu myitwarire yawe, mu mivugire, mu mikorere, agatavuga ati uyu ni umunyamuryango
wa FPR inkotanye ntoreze umuryango muri anyumva dushyira imbaraga rero mu kurangwa n'indangagaciro z'umuryango aho uri hose waba uri mu rugo waba uri ku kazi waba uri mu isantere runaka ibikorwa byose waba urimo indangagaciro na ideoloji y'umuryango bikugaragareho tutiriwe turako umuntu yambaye ibirango by'umuryango kuburyo n'uzakubona akabona imyifatire yawe azavuga ati uyu koko ni umunyamuryango wa FPR inkotanyi cyo giye bizadufasha na mobilisation cyangwa se ubukangurambaga mu bandi mu baturanyi kuko bazara kuko hari itandukaniro ry'imikorere n'imyifatire y'umunyamuryango FPR inkotanyi mbafashe rero dukomeze twese buri wese akore ibishoboka byose kugira ngo tube umusemburo w'ibyiza aho dutuye twese baturebereho ku buryo koko babona ko turi abanyamuryango ntore z'umuryango murazi neza ko turi kwitegura ubukwe bwiza hari ubukwe dutegereje ejo bundi 2024 ubu bukwe tugomba kubitegura kandi tukabutegura hakiri kare buryo ufite ubukwe ntabwo uvuga ngo urabutegura ku munote wa nyuma ahubwo ugomba kubitegura hakiri kare hari ibyo rengira ngo mbasabe mw'uyu mwiteguro w'ubukwe bwiza icyo tugomba gushyiramo imbaraga mw'uyu murenge kugira ngo tuzageze ku munsi w'ubukwe ubwo tuzaba dushagaye nyakwa cyama ni umuryango n'amajwi ijana ku ijana ariko ari cyo dusabwa nyine mw'ubukwe kugira ngo icyo gihe amajwi azaba ijana ku ijana n'amashyini impundu igihe tuzadushagaye nyakwa cyamani w'umuryango ndagira ngo muri uyu murenge mbasabe dukore ibishoboka byose dukumire ibyaba byaca intege iterambere rimaze kugeraho kandi ibyo bica intege iri terambere tutakoze ibishoboka byose muri uriya mwaka wa 2024 byasaba imbaraga kandi twagombye kuba dutangira hakiri kare ndagira ngo muri uyu murenge dukore ibishoboka dukumire ikijyanye n'ubusinzi ko hari uko byagaragaye ko usanga hari abantu bafatira mu cyuho aho bagombye kuba bari mu masaha y'akazi barimo gukora ugasanga ahubwo bari kunywa inzoga mu masaha yo gukora nubwo wari umwe usigaye nayo tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo buri abusinzi bugaragara mu masaha y'akazi kuba busigaranye nabwo nk'intore z'umuryango tugira uruhare mu kubukumira ndagira ngo kandi mu rwego rwo kwitegura ubwo bukwe bwiza dutegereje muri uyu murenge dukomeze gushyira imbaraga mu kujyana abana ku ishuri chaperson rugaga rw'abagore yabivuze neza ati umukuru w'igihugu yakoze ibishoboka byose ntabwo dukure kubona umwana ari kuzerera mu muhanda kandi yakamye kuba ari ku ishuri banya kubahwa ntore z'umuryango muri hano hasize icyumweru umwaka w'amashuri utangiye ariko hari abana umuntu ari kubona batari ku ishuri wamubaza ati ndiga ikigoroba wamubona nimugura ati nizi igitondo ariko ubwo wacunga neza ugasanga atari ko biri abana bari mu masantere abana bari kumanuka ari mu mugi bagombye kuba bari kwiga ndagira ngo dukore ibishoboka byose ntore z'umuryango dukumire twinde ko hari umwana wava mu ishuri kandi icyama n'umuryango yarakoze ibishoboka byose ntore z'umuryango mu byo twashimye byagezweho nyakwa cyama n'umuryango yatuzaniye gahunda nziza ya gira inka munyarwanda aha mu murenge wa Kinigi haboneka umukamo ushimishije w'amata ariko haracyagaragara ubumamyi kandi muzi yo habaye kumama ubumamyi bw'amata bukumira bukamitsitsi ku iterambere ku inshuro nk'icyo iyo haje ubumamyi na cya giciro cyagombye kuba gitangwa ntabwo ari kugihabwa umworozi rero mbasabe kugira ngo nk'uko hashyizwe amakusanyirizo atandukanye mu rwego rwo kuzamura umworozi
dukumire ahakigaragara ubumami bw'amata byo kuzongera kugaragara mu murenge wa Kinigi kuko nabyo bikumira iterambere. Ikindi ntore z'umuryango mbasaba mu rwego rwo gutegura buri bukwe bwiza turimo kwitegura n'isuku. Ndabashimira aho isuku igeze mu murenge wa Kinigi ariko nyine n'ukongeramo imbaraga buri isuku n'uguhozaho. Tugerageze rero gukomeza gushyira imbaraga mu isuku ku mubiri, isuku ku myambaro, isuku aho dutuye, isuku ahahurira abantu benshi, isuku mu biraro by'amatungo, isuku mu bwiherero n'ahandi hose hashoboka. Kugira ngo uriya munsi ku bukwe nyirizina tuzagende isuku ari yose ariko ari ahantu hose. Kiri intore z'umuryango ngira ngo mbasabe ni ugukora ibishoboka byose tugashyigikira gahunda nziza ihari yo kurandura igwingira ry'abana. Kugira ngo uriya munsi w'ubukwe tuzagende nta mubyeyi uhetse umwana ugwingiye. Ntibyaba ari ikibazo? Intore z'umuryango ntibyaba ari ikibazo? Ese twataha ubukwe kuko dufite n'abana bagwingiye? Ntabwo byaba biri guhura. Ni ugukora ibishoboka byose kuri uriya munsi w'ubukwe bwiza tukazaba ibibazo byose byarakemutse. Rero n'ikijyanye n'igwingira ntacyo nyakuba cyama n'umuryango atakoze, dukore ibishoboka byose dukangurire abo duturanye mu mudugudu kwitabira ibikoni by'umudugudu birahari impande n'impande. Nyakuba cyama n'umuryango ntako atakoze, yakoze ibishoboka byose. Hari inyunganiramirire zihabwa abana batoya, tunarebe ko ziri gukoreshwa cyane cyane intore z'umuryango aho turi. Turi ijisho ry'umuryango, tugomba kurese ko hari bwo cyamani w'umuryango nyakubahwa Perezida wa Repubulika yageneye abaturage, yageneye abana batoya kugira ngo turwanye igwingira. Ibyo yohereje koko biri gukoreshwa neza? Intore z'umuryango ngira ngo ibishyiramo imbaraga. Niba ubonye shisha kibondo hariya mu iduka, ukabona shisha kibondo iri kugurishwa hariya muri kiyosike nk'intore y'umuryango, tanga amakuru hakiri kare ko si rimwe si kabiri ubona ibyagenewe abana batoya ndetse n'abadamu batwite mu rwanya igwingira ugasanga biri mu isoko. Rero dukumire kugira ngo rwose n'ikibazo cy'igwingira muri uriya mwaka dutegura wa 2024 tuzagende nta mwana ufite imirire mibi, nta mwana ugwingiye, nta mwana wataye ishuri, kugira ngo tuzagende ibintu byose bimeze neza 100% ku majwi, 100% mu mibereho myiza, mu isuku ariko no mu myifatire. Ngira ngo rero nongere mbashimire ku bimaze kugerwaho muri uyu murenge wa Kinigi. Mbashimire uko mukomeje gushyigikira umuryango, kandi dukomeze umuryango n'uwacu, dukomeze kuteza imbere mu buryo bwose bushoboka ariko no gutuma umuryango ugaragara neza ku buryo buri wese n'utari umunyamuryango yifuza kuba umunyamuryango. Harakabaho umuryango FPR Inkotanyi, harakabaho nyakubahwa cyama n'umuryango nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Uwiteka Imana akomeze amurinde, amukomereza amaboko, amuha umugisha, kandi umugisha amuha uba umugisha w'iteka ryose. Murakoze, ndabashimiye. Amashi menshi cyane. Dushima ubutumwa twagenewe uyu munsi, kandi tugaragaza ko turi hamwe kugira ngo ubutumwa tuzabushyire mu ngiro. Nyakubahwa.